BTN TV twerekeje mu karere ka Rutsiro mu burengerazuba bw'u Rwanda kureba imibereho ya bamwe mu baturage. Abo twasanze ku muhanda mu murenge wa Kivumu muri aka karere harimo abasaza n'abakecuru bavuga ko ubuzima bubagoye, yemwe ntutungurwa no gusanga bamwe batazi igihe bavukiye cyangwa se batanazi imyaka bafite. Amazina yanjye nitwa Simo Serubungu. Imyaka ingahe? Mfite imyaka 6. Ku bwa Kagame nari mpari. Aha niho bahita bagutakira bakubwira ko ubuzima butaboroheye muri iyi minsi. Bamwe mu bafite intege ariko nabona ko atari nyinshi bavuga ko ngo bari no muri VUP none ngo bakaba baranabakuyemo. Ndashonje, ndashonje, iranyishe, maze mungwaneho ndiryo. Imyaka 70. Witwa nde? Nitwa Mbirinde. Njye ndaburaraga njye kuko njye mburi icyo kurya ngewe. Njye ndaburaraga kuko mburi icyo kurya. Uraburara? Ubu se waburaye? Ntaburaye nyine. Urya iki se wariye? Ni akajumba kangwamo nguze mu isoko. Ese ngirute? Ngirute? Nose njya kwiba bamvunge? Nawe muri VUP bamvanyemo. Ku ruhande rw'aba baturage usanga bo bifuza ko abayobozi bakuru ngo bakagombye kubafasha kubona ikibatunga kuko ngo basanga imibereho yabo itameze neza. Ndifuza nuko rero ngo mu gihe cyo mugeraho mukatureba nyine, mukatuheza icyo muri wahayisha ku bakuru nuko rero bakakiboduka. Iyo na Kagame ndi wangize neza uri data, ni ukurya, ndashaka kurya ndeka. Uyu musaza we wavuze ko anafite imyaka 6 y'amavuko, ariko urebye ku gihagararo afite hafi imyaka 90, wakubwira ko ngo ashobora kurya kabiri mu cyumweru gusa, kandi ngo iyo ariye ngo akarya umushogoro wonyine nawo ngo abona bigoye. Kuri ibi bibazo byose bamwe n'abavanywe muri VUP, ku murongo wa telefone twavuganye n'umuyobozi w'akarere ka Rutsiro, Madame Ayinkamire Emerance, maze adutangariza ko bamwe mu baturage ngo bigiza nkana kuko ngo iyo babonye abanyamakuru ngo bumva babavugira byose. Iyo babonye abanyamakuru hari abegizajera, ashobora kuba akuze gutyo ariko afite imitungo. Nabyo birasaba ngo tumenye ngo ninde, dukurikirane. Iyo dusanze n'ubundi afite icyo kibazo koko bigaragara ko yarenganye, turamufasha. Hari n'ubwo nyine babona abanyamakuru bakumva ko ari muri buhite mubitangaza, ariko tureba ikibazo ku kindi iyo bakitugejejeho. Mu gihe aba baturage bavuga ibi, ubuyobozi bwo bukavuga ko ngo baba bagira ngo itangazamakuru bibafashemo kandi bamwe bafite imitungo. Ariko ku baturage batandukanye twasanze muri aka gace baduhamirije ko aba bantu imibereho yabo imeze nabi cyane, nubwo ku rundi ruhande bamwe muri bo nanone abafite ingufu ngo usanga bitoroshye. Mu murenge wa Kivumu ni mu karere ka Rutsiro mu burengerazuba bw'u Rwanda, nari Celestin Nawirusha Amaboko, BTN TV.